ubu haravugwa cyane iby'akato gahabwa abana n'ubwandu bwa sida. Ku bwanyu ako kato gateye gate? Mu magambo make sobanura ibyerekeranye n'ako kato. Nitwa Umwari. Mu ishuri turi abanyeshuri 97. Mwarimu wacu Gafuku dutegurira ku byerekeye ubuzima bw'umuryango. Akora ibishoboka ngo adutegurire ubuzima. Atubwira kenshi ko ari twe ejo hazaza h'igihugu cyacu. Adufata nk'abana bazi icyo gukora. Twese turamukunda. Ni byiza Umwari. Murakoze. Muri rusange ndabona mumaze gusobanukirwa icyo ari cyo gutanga akato. Ndishimye cyane. Mbere yuko dukomeza, hari ufite ikibazo? Yego. Ikiheha? Ese waba warabonye umuntu urwaye sida? Kuki umbajije icyo kibazo? Nuko hari abantu bataremera ko sida ibaho uko batarigera babona umuntu urwaye sida. Nkuko mubizi, uburyo bwonyine bwo kumenya niba umuntu yaranduye virusi itera sida ni ukwipimisha gusa. Icyo nakubwira ni uko ngiye maze kubona abantu banduye iyo virusi kandi babanye nayo. Kandi ndemeza ko uko muri iki cyumba mwese mumaze kubona nibura umuntu umwe wanduye iyo virusi. Mwarimu ni inshuti y'umuryango wanjye. Turi abana kuva yagera mu mujyi. Hashize imyaka mike nyuma y'urupfu rw'umugabo we. Jye nawe dukunze kumarana nawe umwanya munini. Sinasobanukiwe neza igihe wavuga ko twese nibura tumaze kubona umuntu ubana n'ubwandu bwa sida. Umwari, ndakuzi bihagije ku buryo nshobora kwizera ko nakubitse ibanga. Ababyeyi bawe barabizi kandi mbashimira n'umutima wanjye wose ibyo bankorera. Ndumva igihe kigeze ko nawe ubimenya. Urabizi Umwari, umugabo wanjye yishwe na sida. Icyo gihe muganga yari yatubwiye ko akeneye imiti igezweho kugira ngo igabanye umuvuduko w'ubwandu. Niyo yagombaga kumufasha kubaho igihe kinini, ariko yarayendaga cyane. Nta bushobozi twari dufite, nuko umugabo yaje gupfa. Nibyo mumaze kubona umuntu ubana na virusi ya sida. Ninjye. Nk'inshuti nk'umwarimu adufitiye agaciro. Ntitugomba kumubura. Atubwira buri gihe ko tutagomba kumutererana mu nzitizi duhura nazo. Atubwira ko niba hari icyo dushaka guhindura, tugomba kugira ubutwari bwo kugira icyo dukora. Mwaramutseho umunyamabanga wihariye wa perezida. Dushobora kuvugana gato? Ni ku byerekeye ibaruwa yihutirwa cyane. Murakoze cyane. Yego. Kugira ngo duhashye icyorezo cya sida, dukeneye kwitanga gukomeye kwa buri wese. Buri wese afite inshingano. Byumvikane neza ko dufite inshingano yo gutanga umusanzu
no kujya mu biganiro mpaka. Mboneye akanya muri iki kiganiro ko gusangira namwe ibikubiye mu rwandiko bagiye kubasomera rubabere urugero rw'uwitangira dutegereje kuri buri muturage w'iki gihugu. Ni urwandiko rurasomwa n'uwarwanditse yitwa Umwari. Wiki? Umwari? Oya ntibishoboka. Birantangaje. Ijambo ni ryawe. Murakoze nyakubahwa. Ngaho dusomere. Iyi baruwa ni jye wayanditse. Nyakubahwa Perezida, mbandikiye ibaruwa kugira mbabwire akababaro mfite. Yego bwana Perezida. Birambabaza iyo mbona abantu bababara kubera sida. Kuri iyi si ni ngombwa ko umuntu aba umukire kugira ngo agire ubuzima bwiza. Birambabaza kuko nzi neza ko hari imiti ifasha abantu banduye agakoko gatera sida kubaho igihe kirekire nubwo badakira neza. Ariko iyo miti isaba kurya indyo nziza kuko ica intege cyane. Ndabasaba bwana Perezida, mbatereye akamu ko kwiheba kavuye ku mutima wanjye. Ndabasaba gukoresha ububasha bwanyu mufite kugira ngo abatishoboye nabo babone imfashanyo y'ibiribwa. Niba igihugu cyacu kitabishoboye, mudusabire inkunga amahanga adufashe. Murakoze nyakubahwa Perezida. Urakoze nawe. Murakoze cyane Umwari. Niyemeje gukora ibishoboka byose kugira ngo icyifuzo cyawe kibonerwe igisubizo. Murakoze. Ndabibasezeranyije rwose bizashoboka. Abana mwaramutse?